Ikibazo ni umutoza utazi gusimbuza, utazi no gushyira mu reba imikino amaze gukina yose, ntabwo aramenya cumi. Twebwe tugiye gushaka undi umuzamu. Ubuyobozi bubyumve, dukeneye umuzamu. Uyu ntabwo ari umuzamu twasohokana muri CAF Champions League, ntabwo ari kuba umuzamu. APR ibuze umutoza muzima, ibura n'umuzamu. Reka nkubwire, iyo yaranapfuye, Imana si yamubabarira bitewe n'agahinda duteye. Bazane Sembwa. Urimo ntashyigikiye, ahubwo bari abakinnyi, umupira bakina wagira ngo sinzi, sindakubwira ngo iki, bakina nk'abantu batsinze ibitego bitanu. Yewe yewe yewe, nongeye kubasuhuza mwebwe wowe ukanze kuri ino video. Rwose nongeye kugusuhuza ngira ngo nkubwire noneho ibintu muri kwibonera, ibintu byacitse, byacitse rwose. Abafana ba APR bameze nabi, abafana ba APR bameze nabi rwose, basaze, bamerewe nabi, agahinda ni kose, ariko uruhande rumwe ntiwanabarenganya. Ubu tuvugane rero, nje hano kuri ino video, mbere yuko ugenda utuje gatoya ubanze wumve, umenye ngo ese abafana ba APR tuvugana bameze gute, aho bari hose, impande n'impande bameze gute, kubona basaze, imitima yabo imeze gute. Mbere yo kugira ngo dukomeze rero, kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha gukurikirana ibiganiro binyura kuri ino channel yacu, utazaza ucikanwa n'ibintu byiza cyane, kuko ino channel yacu icaho amakuru meza yizewe, agezweho kandi ari kuvuga muri bino bihe. Kanda subscribe ubundi rero dukomeze. Ubu tuvugana none nagira ngo ngo muri APR ikintu cyatumye none ibintu bicika, bikava aho byari biri, kuva ku rwego rwariho bikagera ku rundi rwego, ni umukino wabaye ejo ku munsi wo ku cyumweru, aho APR yakinaga na Azam, Azam igatsinda ibitego 2 APR ku busa. Nibyo bintu byahise bituma APR rwose abafana bayo bayitakariza icyizere, kuko ku mukino wabaye ejo bundi nabwo kuwa gatanu, APR yakinnye na Polisi, Polisi ibirya 3-2, APR igomeza itsindwa gutyo. N'ubushize nabwo APR, nako AS Kigali yari yayiteye igitego 1-0. Urumva ko APR abafana bayo niba imaze gukina imikino itatu yose itsindwa, ni ibintu bibabaje cyane. Umufana wa APR nta rwamurenganya. Nkanjye rero nk'umunyamakuru nabashije kuba naganiriza abafana bamwe na bamwe, barambwira ati APR rwose, APR pe ifite abakinnyi benshi cyane n'abandi b'imisago, ariko ahantu biri gupfira sinzi niba ari umutoza, niba ari iki, ni ibintu biri gucanga abafana pe, ni ibintu kandi biri kubabaza cyane. Nka APR rero ikintu igoye gukora rwose, igomba kureka kuguma kubabaza abafana bayo, kuko yashiduka ibuze umufana. Kuko nk'ubu ngubu ikibazo cyagize nka match iba nta mufana waboneka kuri stade, kuko niba APR abafana bamaze kuzuza imikino itatu yose bakaba babuze igitego, urumva ni ibintu bibabaje. Ku mukino rero wabaye ejo wahuzaga APR n'ikipe ya Azam, APR ubwo yatsindwaga ibitego 2-0, abafana ba APR bararakaye cyane, bamwe bararira, batangira gutuka Pierre, Pierre ne bamutuka ati Pierre ni uri kudutsindisha, ngo Pierre ngo asigaye ngo ajya mu bakobwa, ibintu byinshi, ngo Pierre ngo yariraye, ngo yigize umusitari, ngo yigize umusitari ne kandi nta hantu aragera. Ubwo rero urumva ko APR ni ibintu byatugaraye ubu ngubu, ni ibintu birimo akavuyo cyane rwose pe. Si ukwejya, kuko ikibazo cy'ubu ngubu abafana ba APR aho bari hose bari mu marira, bari mu marira pe, kuko APR iri kubabaza cyane. Abandi bafana bamwe na bamwe bakavuga ati twebwe rwose uriya mutoza ntabwo tumushaka, turiya mutoza ntabwo azi gutoza neza, ntabwo azi gusimbuza neza. Kandi APR ikigaragara cyo, nanjye mba nagenzuye nkareba abakinnyi ifite, APR ifite abakinnyi benshi pe, ariko ahantu biri gupfira njye niho hari kucanga APR. Ikintu kigaragara cyo kiri gutuma APR itabasha gutsinda ni ukubera ikibazo kiri kubamo cyo kuba ifite abakinnyi benshi, umutoza akaba atazi gusimbuza neza. N'abafana bamwe na bamwe kandi babivuze, bavuze ati APR ifite abakinnyi benshi cyane ariko ntabwo isimbuza neza, umutoza ntibashakisha uburyo bamuhindura cyangwa ahindure imisimburize, cyangwa uburyo ari gutozamo ahindure pozisiyo. Ubu rero abafana ba APR barimo baravuga ati abenshi na benshi bitwaye umuntu bita Ishimwe Pierre, Ishimwe Pierre ngo niwe uri kuyitsindisha, niwe uri kuyitsindisha, kuko afite amakosa menshi muri defense, n'aba ari aba Yunusu na ba Clement afite amakosa rwose. Ibintu bari gukora ntabwo rwose nta hantu bazajya, iki gikombe cya shampiyona ntabwo bazagitwara. Urabona bateguye ino mikino, ino mikino iri kuba, ino mikino bateguye iri kuba none APR nta n'inota na rimwe iragira. Abafana bo baribaza ati se niba APR iri gutsindwa gutya muri ino mikino, izasohokera igihugu ko ijya gukina, izakina ibiki? Noneho kandi umva ibibazo bihari, igiye guhura na Pyramide, ubuze ko izahura na Pyramide izakora ikirimo itsindwa bingana gutya. Ubwo rero APR rwose igomba kwisubiraho, niba ari ikibazo cy'umutoza cyangwa abakinnyi bakisubiraho. Ariko abafana benshi na benshi barimo baravuga ati barashaka undi muzamu, kuko Pierre ngo ntabwo ashoboye, nta kintu yazabamarira rwose. Ubwo rero rwose APR igomba kwisubiraho. Ngira ngo amakuru rero nari mfite nayo ngayo, n'andi yandi yajya anyuraho yose nzaza nyabamenyesha. Urumva amakuru nagira ngo mbahe nuko muri APR nta mahoro arimo pe, ni ibintu abafana barababaye cyane, kandi n'abakinnyi nabo ntabwo borohewe, n'ubuyobozi bwose, ni ibintu bikomeye cyane. Ubwo Ubwo rero wowe ushaka kuzaza umenya amakuru akurikira cyangwa amakuru azanyuraho buri munsi, kanda subscribe, ukande ku nzogera kugira ngo ujye ubasha kubona notification, ubashe kureba amakuru yacu ku gihe. Mujye mukomeza mudushyigikire, muduhe n'ibitekerezo byanyu, mutubwire ati: "Se bimeze bite?" Twebwe turahari ku bwanyu, turabakunda cyane. Kanda subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana mu bindi biganiro byose. Turabakunda cyane.